Ntacyo, twinjire tuvugane. Waretse tukavuganira aha? Aha kubera iki? Tuganirira aha hanze. Okay, ibindi rero wenda naga wenda mu nzu abashaka kuba ari hatoya tutakwirwamo twese. Iwanjye, mu nzu iwanjye ntabwo hazi. Yego, ntabwo ndinjiramo. Ntabwo urinjiramo rero, reka tuganire. Se harimo itara? Muri iwanjye ni njye ubayobora, sinjye muje kureba se? Harimo itara se ubu? Sinjye muje kureba se? Yego. Sha, uretse wa mwana we, nako mwese muri abana. Mwe muretse muri abanamo. Ubwo mutekereza yuko ayo mazu mushaka kunyubakira ameze ate? Naze tugere mu nzu. Naze tujye kuganirira mu nzu iwanjye. Nta kibazo, nimba ari byo uhisemo injira, nta Ko ufite ikibazo cyo kwinjira? Ntabwo njya nkunda kuganira n'abantu hanze. Hanze mbo aha ni iwanjye, niho nkorera. Buriya reba aho inyuma yawe, cyangwa se mwari muzi ko muri bunsanga ahantu hameze hate? Ntekereza ko wowe si n'ubwa mbere tubonana. Yego, ariko nari ntarinjira mu nzu yawe, nayiboneraga hanze, mbona hariho abarinzi, mpabona kuriya, ariko turatunguwe no kwinjira tugasanga nyine imbere ni ahantu hari hameze ni nk'umujyi ubwaho, harimo umujyi wubatsemo ubwaho, ariko urebeye inyuma ni akagonyi, ni akazu nyine kari aho k'amafuti nyine, ntabwo byumvikana. Mbona hano ari hanze, mbona mu nzu hasa neza. Aho ngaho ni ahantu ntunganyiriza imiti. Njye ndi umukristo. Nizera ko ndimo umugenzi ujya mu ijuru. Rero ntabwo ndi umupfumu, kuko njye nkoresha ibintu bine kandi Imana yashyizeho. Icya mbere, Imana yashyizeho ibimera. Njye nkoresha ibimera, ari byo byatsi. Nkaba nshobora gukoresha imizi yabyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha umutima wacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha amababi yacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha ibishishwa byacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha imbuto z'ibimera. Icyo ni icya mbere, nkoresha ibimera. Ikindi cya kabiri nkoresha ni inyamaswa. Imana yaduhaye inyamaswa kugira ngo zidutunge, ishyiraho n'ibice bifite agaciro cyangwa umumaro kurusha ibindi. Rero hari igihe biba ngombwa ko mu buvuzi bwanjye nkoresha inyamaswa. Icya gatatu nkoresha ni ubutaka. Icya kane nkoresha ni amazi. Yamfashije ikintu gikomeye cyane. Twaravuganye, navuye hano mu Rwanda njyana na madamu muri Amerika, ariko tuza kugerayo tubanza kugira utuntu tw'utubazo, atangira nyine imyitwarire yari afite hano mu Rwanda ugezeyo irahinduka, atangira kujya ajya mu bazungu, ibintu nyine byo kujya mu bagabo cyane. Ubwo tumaze kubyara biza kuba ngombwa yuko nyine dutandukana. Iyo mfite ifoto yawe, nkagira n'amazina yawe, wowe mba ngufite. Donc mba mfite wowe, ntibeshya. So iyo mbifite rero, njye ngomba kugukemurira ikibazo, si ngombwa kuza kundeba. Iyo bibaye ngombwa ndaguhamagaza ukaza, ariko rwose mfite uburyo bwo kugukorera imiti, waba uri muri Amerika nkayikohereza, waba uri i Burayi nkayikugezaho, aho uri ku isi hose imiti nyikugezaho we, bitabaye ngombwa ko ungeraho. Ariko abantu benshi bakora ibintu batazi. Urugero rw'ikintu kitari kure, nk'iyo abantu bavuye guhamba cyangwa se gushyingura ku irimbi, habaho ikintu abantu benshi bavuga ngo tujye gukaraba, kubera ko bavuye gushyingura. Mu by'ukuri ushatse wakwibaza ngo ariya mazi bariya abantu bagiye gukaraba, ese aruta ay'iwabo mu rugo? Bakagiye iwabo mu rugo bagakaraba. Ese abantu bose bagomba gukaraba, cyangwa abagomba gukaraba ni bande? Ese bo bagomba gukaraba iki? Ni amazi yonyine, cyangwa ni amazi arimo umuti? Cyangwa none se muri make ugasanga abantu bari mu kigare cy'ibyo batazi, kandi warabikoze utabizi. Ikindi nakubwiye ngo hari ibintu ushobora gukururirwa cyangwa se ushobora kwikururira. Urugero, ushobora kuba ufite umugore cyangwa se ufite umugabo, akagenda akaryamana n'undi mugabo hirya, cyangwa se akaryamana n'undi mugore hirya, kandi wa muntu bagiye gukorana ya rapport sexuelle ni umunyamyaha, cyangwa se afite ibibazo muri we. Noneho mu kugira ibibazo muri we akazana cya kintu Abanyarwanda bita imikoshi, akaza niba ari umugabo yashyika mu rugo akaryamana n'umugore we, yamara kuryamana n'umugore we, bwacya mu gitondo cyangwa se bwanakwira bagateka ibiryo bakagaburira abana, tayari ya mikoshi yose ikaba iraje yinjiye mu rugo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ibya kabiri tuvura amarozi y'ubwoko bwose. Namara kumusuzuma ngasanga umurozi umuroga baraturanye. Mu by'ukuri nimuha umuti w'uburozi nkagenda, wa murozi ahita yongera gusubizamo ubundi njye igihe nagiye. Ariko iyo nagusuzumye nkabona wa murozi ukuroga, njyewe icya mbere nkora mbanza kuneutraliza, reka mvuge wenda nubwo turi kuvuga Ikinyarwanda, reka nkoreshe icyo Gifaransa, neutraliza bwa burozi bumurimo aho buturuka, kugira ngo niba bamuha ubundi bujyanye na bwa bundi bwe kugira icyo bumutwara. Icya kabiri, iyo maze kuneutraliza ingufu z'uburozi afite, nkoresha ibishoboka byose kugira ngo bwa bundi afite mbumukuremo. Icya gatatu, iyo nakuvanyemo uburozi bukurimo, bitewe n'uko mba nakoze icyo bita kugutsirika nkoresheje imiti, nta wundi muntu ushobora kuza kukuroga. Ebana, iyi contact ni iyawe, iriya modoka nazanye hariya ni iyawe, warakoze cyane. Sinabona uburyo ngushimiramo, ariko ndakeka Mbese ibi njye ngushimire? Nkoze birahagije. Njye ngushimire? Ibirenzeho Imana izabiguhera. Contact ukaba urayimuhaye. Rwose pe. Njye ngushimire? Ubu mu gusubirayo turatega akamoto. Bona ahangaha turahageze rero, ni kwa muganga. Mwiriwe? Abamo hano se? Ni ahangaha atuye. Ah, mwiriwe neza? Yego, njyewe nitwa Cedric, ndi umunyamakuru. Uyu mugabo turi kumwe yaturutse muri Amerika, yaraje gusura muganga, bari bafitanye rendez-vous uyu munsi. Sinzi nimba wenda uyu munsi yaba ahari, cyangwa se mwamutubariza mukamubwira ko hari umuntu witwa Paul uvuye muri Amerika umushaka, arahita abimenya. Reka tumubaze. Murakoze. Ko mbona hagucanze se, watunguwe? Watunguwe? Ukuntu tumwubakira inzu pe, aha hantu Mana yanjye. Yibera mu ishyamba kabisa, ni mu ishyamba, ni mu bisiga. Akira telefone yawe. Yes, Monsieur Paul. Yes. Uraho, urakomeye? Murakomeye cyane, iminsi myinshi. Najyaga nkubona ku Ese umumenya? Mfite ifoto ze. Ndahamugejeje rero. Umunyamakuru mwiza nkunda. Ndahamugejeje rero. Ah, yavuze ati, Amakuru "Reka y'iminsi nze nkusure nyuma ngo ibyo wamukoreye bitandukanye." Nasanzwe ntacyo, twinjire tuvugane. Waretse tukavuganira aha? Aha kubera iki? Tuganirira aha hanze. Ah, umugabo ndanakurogoye. Nari mvuze ngo tuzanye, wenda urazi ko ntabwo duherukana kuganira n'abantu baragukumbuye, byibuze ukama nk'iminota nk'itanu tukaganiraho utuntu dukeya nkahita njya nigendera. Oya. Reka. Paul aturutse muri Amerika. Yego. Aje kundeba, n'ubundi gutwe dufitanye gahunda twavugana. Yego, ariko unyemereye ukama icyo kiganiro. Nizere ko n'abahungu banjye batabaruhije. Oya. Okay, ibindi ibindi rero naga wenda mu nzu abashobora kuba ari hatoya tutakwirwamo twese. Iwanjye kuko harimo mu nzu iwanjye ikiganiro. Ntabwo hazi. Yego, ntabwo ndinjiramo. Ntabwo urinjiramo rero, reka tuganire namwe muze wenda, cyangwa se wenda uwo nkeneye cyane ni Paul. Tuganire hanze se, bya byiza Oya. kurushaho. Ntabwo njya. Nanjye ndumva byaba ari akarusho kurenza kwinjiramo hano. Ikibazo ufite ni iki? Ikibazo ufite cyo kwinjira hano ni iki? Nyine ko twavuga ati wenda ko mbona hasa Se, nk'aho ari hato ese ubu tutakwirwamo. Okay. Se harimo itara? Muri iwanjye ni njye ubayobora, sinjye muje kureba se? Harimo itara se ubu? Sinjye muje kureba se? Yego. Reka. Ariko, mbere ko twinjira, nkubwiye n'inkuru nziza. Paul akibona aho utuye ngo ni neza wamukoreye, sinzi nimba wenda yakeneraga, ahise ambwira ati ntabwo muganga yaba mu nzu imeze gutya, ngomba kumwubakira inzu kandi nziza. Sha, uretse wa mwana we, nako mwese muri abana. Mwe muretse mwabanamo. Ubwo mutekereza yuko ayo mazu mushaka kunyubakira ameze ati? Naze tugere mu nzu. Ye kugarukira hanze, tuganirire mu nzu, ibyo tuvuga tubivugire mu nzu, n'ibyo dukora tubikorere mu nzu. Hanze kubera iki? Ijambo ry'Imana burya nubwo twinjira tuvuye hanze tujya mu nzu, ravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Twe rero ntabwo turi imbwa, ntabwo turi n'abarozi. Naze tujye kuganirira mu nzu iwanjye. Nta kibazo nimba ari byo hisemo. Injira, nta Ko ufite ikibazo cyo kwinjira? Ntabwo njya nkunda kuganira n'abantu hanze. Mbo aha ni iwanjye, niho nkorera. Buriya reba aho inyuma yawe. Ni gute se hanze hasa gutya, nkaba mbona mu nzu ari heza gutya? Arava tugende. Ari ukuntu yari yibyiteze pe. Niyo mpamvu bavuga ngo tuganire hanze se. Mbona hano ari hanze, mbona mu nzu hasa neza. Aho ngaho ni ahantu ntunganyiriza imiti y'ibijya gukorerwa hejuru, kuko buriya urabona aha ngaha hafite uburyo hubatse hatandukanye. Reba, hari igice cyo hasi, buriya hari n'ibyumba byaho, hakaba n'igice cyo hejuru nacyo gifite ibihakorerwa. Noneho uyu muryango ubona hano ukorana n'abantu n'ibyo nkorera hasi. Buriya hasi nkorerayo abantu bafite ikibazo cy'imyuka mibi, bafite ikibazo cy'abadayimoni, bafite ikibazo. Oya, uretse turajyana ndahakwereka. Ndimo ndagusobanurira kuko nijya ugomba kuhakwereka nk'umuntu wasuye. Hasi hakorana n'uyu muryango uba haba harimo imiti y'ibintu bijyanye n'imyuka mibi, birimo amarozi, birimo abadayimoni b'ubwoko bwose, abazimu baturuka mu muryango, imyuka y'imitererano. Ibyo ngibyo bikorana n'uyu muryango no hasi hariya. Noneho hejuru ahangaha rero, hari naho ngiye kubanza kukwereka. Hari indwara zisanzwe. Tugende mbanze nkakwereke urebe uko hameze. Ntabwo ibintu byose buriya kumbwira ngo njye nkwakirire hanze. Ndabizi, ubwo wari ubonye aho winjirira uravuga uti: "Aha hantu ibi ngibi ntabwo ari byiza." Ubu ngubu ntabwo Bon, donc iyo ugeze hano ureba hano, ukabanza ukireba niba hari n'ikibazo ufite cyangwa se niba hari akantu kaje ku mubiri wawe, urebera hano muri iyi miroir. Ubwo tugakomeza. Ndatunguwe pe. Utunguwe n'iki? Ahantu ninjiriye n'ahantu ngeze haratandukanye. Ahangaha nk'uko nakubwiye, ni Aha se? ukuvuga ngo iki ngiki ni icyumba cy'amasengesho, kuko Ujya njye unasenga? ndi umukristo. Iki ngiki ni icyumba cy'amasengesho, ubwo Gusenga rya rugo? Igihe bibaye ngombwa, kandi nta munsi ntashobora gufata isaha yo gusenga, kuko ibyo nkora byose, tukiri ahangaha mbikubwire, iyo uzanye ibihabanye n'iby'Imana ndakubwira ati: "Tonde," kuko nzi ko Imana ariyo ishobora byose. N'ibi mfite n'ibi nagezeho byose nemera ko ari Imana, kuko Imana igihe yabishakira yagukorera icyo ushatse. Hagati aho rero, mbere yo kugira ibindi nkora na mbere yo kugira ibindi ninjiramo, ndaza nkabanza nkinjira hano mu cyumba cy'amasengesho. Ugasenga? Ngasenga, ngashimira Imana ibyo yangejejeho, nkayisaba kugira ngo ifashe n'ibiri imbere, kuko ibyo ngiye gukora byose n'ibyo nagezeho nemera ko Imana, kuko iyo ibishaka yakaba yaramvanye mu mwuka, ariko nemera ko Imana ariyo muyobozi wanjye. Ubu aha haba harimo ibyangombwa byo kugira ngo dusenge. Na Bibiliya? N'indirimbo n'ibitabo by'imyuka y'ubuhanuzi. Ni iki, iyo ari ngombwa turagenda tukabanza tugasenga. Mbo ahangaha hari ibindi byumba uri kubona. Ibi byumba ubona ahangaha no hirya hariya, hari aho ntari bukugeze bitewe n'uko atari ngombwa. Hakorerwamo icyo aho rero? Aho rero niho hateye amatsiko. Aho ngaho hariya haba harimo imiti ifite ibintu ijyanye nabyo. Si ngombwa ko tujya kure, tugende nkwereke no hasi hariya. Hamwe wambwiye ko havurirwa abantu bafite imyuka mibi. Imyuka mibi. Oya, aho ngaho wihoreye, ntujyane aho, ntujyane. Si ngombwa rero. Ubwo niba udashaka kujyayo, reka tugende twicare tuganire. Ariko ibyo kuvuga ngo twicare hanze tuganirire hanze, ntabwo njya nicara hanze. Gusa nyine byantunguye kubona ahantu ninjiye ukuntu hasa n'ahantu nisanze. Karibu rero hano. Oya, wikwitegereza cyane, ndabona sinzi. Karibu mu rugo. Wifuzaga ko tuganirira hanze, ariko ntawe njya nganira n'abantu hanze, ngira ngo nabikubwiye. Nkurikije uko ndi kubibona, ameze nk'umuntu watunguwe cyane, ariko nanjye ndaza kubaza Rwibasira nka muganga, mubaze nti: "Twaje ahantu mu by'ukuri bigaragara ko ari ahantu ku ishyamba, mu kazu ka kera ka kinyarwanda, ariko utugejejemo imbere turatungurwa tubona tugeze mu kindi gihugu. Ubundi ibi bintu wabisobanura gute cyangwa bishoboka gute?" Igikuru ni uko aho mwari muje mwahageze. Nicyo cya mbere. Aho mwari muje mwahageze, uwo mwari muje gushaka mwambonye. Sinzi niba ikibazo mufite ari uko mwashakaga ku cyangwa se mwari muzi ko muri bunsange ahantu hameze hate. Ntekereza ko wowe si n'ubwa mbere tubonana. Yego, ariko nari ntarinjira mu nzu yawe, nayiboneraga hanze mbona hariho abarinzi, mpabona kuri, ariko turatunguwe no kwinjira tugasanga nyine. Imbere ni ahantu hari hameze ni nk'umujyi ubwaho, harimo umujyi wubatsemo ubwaho, ariko urebeye inyuma ni akagonyi, ni akazu nyine kari aho k'amafuti nyine, ntabwo byumvikana. Dusobanure tubyumve, bitwumvishe. Biterwa n'imiteguro. Iyo wubatse inzu, uyitegura uko ubishatse, bijyanye n'uko uzayikoresha. Byumvikane ngo nta muntu ushobora kugutegurira inzu ngo ayigutegurire nk'uko ubishaka. Njye rero uku niko nashatse kuyitegura kandi niko nayiteguye. Ntabwo ari ngombwa ngo abari hanze babone iby'iwanjye. Baba babibona se? Baba babishinzwe? Ntibibonwe n'uwo mbyeretse. Niyo mpamvu uyu mwana, namwita umwana kuko aracyari mutoya, uyu mu diaspora, ni ukuvuga ngo nawe yari yagize ikibazo cyo kuvuga ngo: "Ese aka kazu ndakinjiramo?" Nyine ntibibacange, abari hanze bajye babona ko ari akazu. Numiwe, byanandenze. Abari hanze mujye mubona yuko Sinabyiyumvisha ko- abari hanze mujye mubona yuko wenda bidashoboka kwinjiramo, ariko nyuma y'uko winjiramo ntabwo nsebye, ntabwo iwanjye hasebye. Byandenze njyewe ubu ngubu sindiyumvisha ko ahantu nicaye n'aho ninjiye, uko inyuma hasaga n'ahantu nicaye ukuntu hasa. Kuko sinzi ngo ibintu wamukoreye akikubona avuga ati: "Kumbi uba aha hantu," ati: "Ngomba kukubakira." Ariko agezemo imbere aravuga ati: "Ntibibaho," ati: "Ntabwo yari inzu, ahubwo ni umujyi." Ya nzu ntabwo akiyikeneye, ntabwo akiyikeneye kuko aha hantu hateye ubwoba. Oya, ntabwo Ibi ngibi hateye ubwoba. kubirebesha amaso yacu, kubireba akabyizera biragoye. Oya, ntabwo biteye ubwoba, ntabwo biteye ubwoba pe. Kwinjira ahantu hameze nko mu Abo bantu ishyamba bari kuvuga ugasanga- ntibagire ikibazo, ni abantu bari hirya bari kwikorera ibyabo. Bafite abantu benshi ahangaha. Ubwo rero kumva amajwi y'abantu ntibibatere ikibazo. Bafite hirya bafite ibyo bibereyemo, kuko bafite abantu bari kuntegurira imiti, bafite abantu bari kuyifunga, bafite abantu bari kuyisekura, bafite abantu bari gukora icyo bita kuyitara no kuyitarura. Niyo gutera ikibazo, reka bari mu byabo, natwe reka tuganire ibyacu. Yego. Wenda abadukurikiye bashobora kuba batazi wenda isano mufitanye, uko muziranye, cyangwa se impamvu yafashe urugendo akava muri Amerika akaza aje kugusura. Wenda ashobora gufata umwanya akababwira uko muziranye n'impamvu nyamukuru yamuvanye muri Amerika, akavuga ati: "Reka njye mu Rwanda, njye gusura umuntu witwa Rwibasira." Buriya icyo reka ntigusobanurire, hari n'abantu benshi bajya bakibazaho. Izina Rwibasira ni izina niswe na sogokuru. Ni izina niswe na sogokuru, anyita Rwibasira Antoine. Yego, ngaho rero nadufashe asobanurira abadukurikiranye muri uyu mwanya impamvu yamuvanye muri Amerika n'impamvu ari hano n'impamvu yaje gushaka Rwibasira, akatubwira ati: "Mumperekeze njye kureba uriya mugabo yangiriye neza." Wenda Gusa njye reka wenda ntakuvunye, nkimara kumuha audience kugira ngo azaze kundeba, nari nzi ko ibi ngibi bizamubaho. Uretse ko azatunga. Nari nzi ko azahashyika koko akanga kwinjira mu nzu, kuko hari n'abandi bantu benshi bajya baza bakavuga ati: "No, ahangaha ntabwo twahinjira." Bavuga ati: "Ubwo nyine niba muri abibone, nimugende mujye hanze, nimwikomereze." Ariko batazi ukuri kw'ibiriho cyangwa batazi iwanjye. So nanjye rero nari muzi mu biganiro, kuko twajyaga tuvugana kuri telefone ku buryo buhagije. Nari mfite ifoto ye n'izindi données ze za ngombwa namusabye kugira ngo ngire ibyo mufasha. Ubwo rero akimara kumbwira ko yaje mu Rwanda kandi yaje kundeba, ntabwo nagombaga kumwima audience. Wenda ibindi niwe wabyivugira, ariko njye ejo bundi mukimara kumpamagara mubwira ngo uti tuzazana, ahubwo nanjye icyo nkeneye ni ukumva icyatumye ava iyo yari ari akaza kundeba. Nanjye nishimiye kukwakira, reka nongere nkwakire, kuko twakiranye mbona usa n'ufite ikibazo, usa n'uwanga no kwinjira mu nzu nk'aho inzu yanjye iryana, ariko ntekereza ko ubu tuvugana nta kibazo ufite. Ntabwo cyabura, ariko nanone ntacyo. Wenda ndavuga cy'ubwoba winjiranye, we niba watekerezaga ati: "Ese ninjira hano aho abona mpinjira?" Ubwoba bwo bwashize, ubwoba bwashize, ubwoba bwashize. Noneho Ubu wasubiza nta icyo kibazo. umunyamakuru yari akubajije. Ni ukuvuga ngo uyu mupapa, cyangwa se kamwite umusaza kuko aranduta, arenda kungana na papa umbyara, yamfashije ikintu gikomeye cyane. Twaravuganye, navuye hano mu Rwanda njyana na madamu muri Amerika, ariko tuza kugerayo tubanza kugira utuntu tw'utubazo. Tangira nyine imyitwarire yari afite hano mu Rwanda, ugezeyo irahinduka, atangira kujya. Ajya mu bazungu, ibintu nyine byo kujya mu bagabo cyane. Ubwo tumaze kubyara biza kuba ngombwa yuko nyine dutandukana, ariko ntabwo twigeze dusinya divorce. Habayeho gutandukana, ajya ukwe n'umwana baramujyana, nanjye njya ukwanjye. Ubwo najyaga ndeba ibiganiro by'uyu musaza, nkabona nyine ndavuga nti: "Okay, reka umunsi umwe nzamuhamagare, ndebe ko hari ikintu ashobora kumfasha, nkareba ko urugo rwanjye rwakongera rukagira amahoro." Nibwo naje kumuhamagara rero, umusaza mutekerereza iby'iwanjye uko bimeze. Ubwo nyine sindi bujye muri détails z'ibyo twaganiriye, gusa nyine yaramfashije, umugore wanjye n'umwana baragaruka. Ubu ngubu urugo rumeze neza, turubatse, amahoro ni yose, nta kibazo kigihari. Ari nayo mpamvu naje nje mu Rwanda kumwitura ineza yangiriye. Iyo hajemo kwitura ndishima nanjye ubwanjye. Icyo cyanzanye rwose pe. Abantu baraza kwibaza, nanjye ndimo, turaza kwibaza ngo ese yagufashije gute kandi wumva wari uri muri Amerika, wari mu Rwanda? Yagufashije gute? Cyangwa wenda sinzi nimba ubidusobanurira cyangwa we abidusobanurira, ariko se yagufashije gute wumva wowe utuye muri Amerika, we atuye mu Rwanda? Icyo gihe byaza kunsaba kujya gusobanura ibintu byinshi, gusa Mu magambo make, nibyo yambwiye, hari ibyo yambwiye ngomba gukora. Mu magambo make, reka mufashe, atari uko bimunaniye kubivuga, ariko reka mufashe kugira ngo tugere na vuba, kuko buriya hari n'abandi bantu bantegereje. Kubyumva ko bagushaka cyane. Ariko numvise avuze ijambo ryiza, n'uwashaka yaba aretseho gatoya. Ubundi njyewe, wowe si ubwa mbere tubonanye nk'umunyamakuru. Iyo mfite ifoto yawe, nkagira n'amazina yawe, wowe mba ngufite. Donc mba mfite wowe ntibeshya. Ubwo rero iyo ambwiye ikibazo afite, umuntu wese iyo amubwiye ikibazo afite, namutambagije ahangaha mu nzu, harimo ibyumba byinshi bijyanye n'ibibazo by'abanyabibazo. Ni ukuvuga ngo uko mba mfite imiti, ni nako mba mfite ibibazo n'ifoto n'amazina bya buri muntu. So iyo mbifite rero, njye ngomba kugukemurira ikibazo, si ngombwa kuza kundeba. Iyo bibaye ngombwa ndaguhamagaza ukaza, ariko rwose mfite uburyo bwo kugukorera imiti, waba uri muri Amerika nkayikohereza, waba uri i Burayi nkayikugezaho, aho uri ku isi hose imiti nyikugezaho we bitabaye ngombwa ko ungeraho. Rero nawe wenda sinzi impamvu ari gutinya kubivuga ku rubuga. Ibyo yashakaga nabimukoreye ndi aho ngomba kubikorera, muri kimwe mu byumba namweretse. Ni ukuvuga ngo we yaguhaye ifoto ye n'amazina ye, ubundi uramufasha. Ntabwo ari ibyo gusa byo, icyumvikana yampaye ifoto ye n'iy'umudamu we, ampa n'amazina ye n'ay'umudamu we, arangije yishyura ibyo namusabye kugira ngo mbashe kubona uburyo bwo kumukorera, kandi ndamukorera. Imana ishimwe ko, kuko buriya ni ibintu byinshi abantu bakora, ariko gushimirwa, burya hashimira abantu bakeya. Gushimira nabyo ni ubutwari. Ubwo rero kugira ngo umuntu aze agushimire, Umunyarwanda rero yabivuze neza ngo uwiturwe neza n'uwo yayigiriye aba agira Imana. Byo byonyine kuba abitekereje akavuga ati: "Reka ngende njye gushimira umuntu wamfashije," ni igikorwa gikorwa n'abantu bakeya cyane. Ni nayo mpamvu mukoze mu kiganza nkamushimira. Yego, hanyuma se tugeze aho utuye, nta sinzi nimba ndi bubyite inzu cyangwa se ndi bubyite wenda karitsiye, kuko ni ahantu hanini cyane, nkibaza ese aha hantu ubamo wenyine, ufite wenda abaturage benshi ucumbikiye? Kuko ni karitsiye nini cyane. Wadusobanurira nyine, kuko twabonye ari ahantu nyine umuntu atakabaye aba ari umuntu umwe. Ngira ngo mushatse mwatembera no hirya, mwasanga hariyo abandi bantu benshi. Iyi nzu ntabwo nyibamo njyenyine, nyibamo n'abandi bantu benshi. Nta nubwo ari ahangaha mba honyine, mfite n'ahandi hantu mba. Utareba hano ngo uvuge ngo niho honyine, ushobora no kuzaza ukansanga n'ahandi hatari ahangaha, bijyanye n'aho ngiye gukorera. Yego, ni ukuvuga ngo uba ufite ahantu henshi hatandukanye ukorera Hose ibintu nkorera. bitandukanye. Yes. Yego, hanyuma wari ukomeje uravuga uti yanyohereje ifoto ye, mufashe ikibazo yari afite. Hari nk'umuntu wahita avuga ati: "Se wenda kuko mfite ibibazo runaka, uyu muganga nanjye yabimfasha?" Akaba ariho nahita nkubariza nti se wenda mu busanzwe ni ibihe bintu ubasha gukora n'abari bugira n'ubwo ko badukurikirana bavuga ati uriya muntu umuganye yamfasha muri gahunda izi n'izi? Okay, icyo ngicyo reka nkigusobanurire. Hari ibintu byinshi byinshi cyane abantu bahura nabyo, cyangwa se ibintu byinshi abantu bikururira, cyangwa bakabikururirwa na bagenzi babo. Reka nguhe urugero rw'ibintu wenda nka bitatu. Uzabibona iyo abantu babuze umuntu muri bo, cyangwa se umuntu yapfuye. Benshi bavuga ngo yitabye Imana. Burya kugira ngo byumvikane ko umuntu yapfuye ni uko aba yashizemo umwuka, kuko umuntu ari guhumeka ntibashobora kumuhamba. Rero abantu benshi hari igihe njya nkora ibintu, abantu bamwe bakavuga ati se muganga we, kubera iki uyu muhango atawukoze? Ariko abantu benshi bakora ibintu batazi. Urugero rw'ikintu kitari kure, nk'iyo abantu bavuye guhamba cyangwa se gushyingura ku irimbi, habaho ikintu abantu benshi bavuga ngo tujye gukaraba, kubera ko bavuye gushyingura. Mu by'ukuri ushatse wakwibaza ngo ariya mazi bariya abantu bagiye gukaraba, ese aruta ay'iwabo mu rugo? Bakagiye iwabo mu rugo bagakaraba, noneho barangiza ugasanga bakarabye intoki zonyine, kandi ugiye gukaraba n'intoki nta nubwo yafashe igitiyo ngo yore n'itaka cyangwa se yore na sima ashyire kuri wa muntu, ariko ugasanga yirukanyiye ku murongo agiye gukaraba intoki. Intoki ni ikihe cyaha zakoze? Ni ikihe kibazo zifite? Noneho ugasanga Abanyarwanda cyangwa se n'abanyamahanga bagira imico, ukumva ngo umuntu yapfuye, ariko bitewe n'uko apfuye atarabyaye, turakora icyo bita kumuhambisha ikara. Ese iryo kara umuhambishije ni irivuga iki? Bakabikora, ariko bakabikora nk'umuhango, batazi n'icyo bari gukora. Warangiza ukibaza se bari abantu bari kujya gukaraba, uriya murongo baba bari kujya gukaraba, ni itegeko ko umuntu uvuye gushyingura ajya gukaraba? Ese abantu bose bagomba gukaraba, cyangwa abagomba gukaraba ni bande? Ese bo bagomba gukaraba iki? Ni amazi yonyine, cyangwa ni amazi arimo umuti? Cyangwa none se muri make ugasanga abantu bari mu kigare cy'ibyo batazi. So ibyo bintu rero akaba ari ibintu bishobora kubagaruka. Ubwo ndashaka kubwira, umbajije ibintu mvura imyuka ishobora guturuka ku byo wakoze ubizi cyangwa utabizi, kuko hari ibyo ushobora gukora ubizi cyangwa se utabizi, ukajya mu kigare cy'abandi ukabikorana nabi, bikazakugiraho ingaruka kandi warabikoze utabizi. Ikindi nakubwiye ngo hari ibintu ushobora gukururirwa cyangwa se ushobora kwikururira. Urugero, ushobora kuba ufite umugore cyangwa se ufite umugabo, akagenda akaryamana n'undi mugabo hirya, cyangwa se akaryamana n'undi mugore hirya, kandi uwo muntu bagiye gukorana ya rapport sexuelle ni umunyamyaku cyangwa se afite ibibazo muri we. Noneho mu kugira ibibazo muri we akazana cya kintu Abanyarwanda bita imikoshi, akaza niba ari umugabo yashyika mu rugo akaryamana n'umugore we. Yamara kuryamana n'umugore we, bwacya mu gitondo cyangwa se bwanakwira, bagateka ibiryo, bakagaburira abana, tayari ya mikoshi yose ikaba iraje yinjiye mu rugo. Ikinjira mu rugo, ugasanga umugabo yari afite inka, ugasanga arabyutse zimwe zapfuye, cyangwa se ugasanga yari afite iduka, mu mezi 2 ugasanga arimo aracuruza umunyu n'inzembe, ibintu byarashize. Yarangiza akavuga ati njyewe mfite imikoshi, cyangwa se njyewe mfite yaturutse he? Nta kintu kitagira impamvu. So ubwo aho ngaho niho ndi kukubwira, izo ni indwara ushobora kwikururira cyangwa se ugakururirwa. Si n'indwara, ahubwo ni ibibazo, none ukaba ushobora kubimenya cyangwa se ntubimenye. Ubwo icyo ngicyo, ibibazo bituruka muri iyo mikoshi, ibibazo bituruka mu byo wakoze utabizi, ibyo ngibyo ni ibintu ngiye gusuzuma, nabona nkagushakira intsinzi yabyo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ibya kabiri tuvura amarozi y'ubwoko bwose, dore ko amarozi abamo ibice bitatu: habamo amarozi y'amahuherano, hakaba n'amarozi y'amatamikano, hakaba n'amarozi y'amatongerano. Ibyo ngibyo byose rero ari ibyo ushobora kurya bikakwangiza, ari imyuka bashobora kuguhuhera, ari ibyo ushobora gukurura cyangwa kwikururirwa, ibyo ngibyo byose turabivura kandi tukarwana nabyo, tukabyirukana. Gusa icyo tutavura ni urupfu. Urupfu rwo ntabwo nakubwira ngo turaruvura. Ni ukuvuga ngo iyo umunsi wawe wageze Ugomba gupfa. gupfa, urapfa, kuko muri twese ntawe uzuma nk'igiti ngo bamwase bamutekeshemo inkwi. Niba waravutse, igihe cyawe cyo gupfa kigomba kugera, ariko turagufasha mu bibazo ibyo ari byo byose bishobora gutera cyangwa se bishobora kuza bigusanga. Icyo dukora cya mbere ni ukureba impamvu z'ibibazo ni iyihe. Yego. Wenda hari ikintu nshaka ko duhuriza. Dutembera muri iyi nzu, watweretse ibyumba by'amasengesho nyine, watweretse ahantu hatandukanye, ariko ntungurwa no kubona ufitemo icyumba cy'amasengesho, nkaza kwibaza nti: se umuganga gakondo tuzi ko bikomora ku bakurambere bihurira hehe no kuba waba uri umuntu usenga bigera ku rwego ushyiramo icyumba cy'amasengesho mu nzu yawe? Hanyuma mu kubisobanura unadufashe bihuze cyangwa se ubitandukanye n'abantu bamwe na bamwe bavuga ati: uyu muganga, uyu mugabo cyangwa se uyu muganga ni umupfumu." Hari abakwita muganga, hari abakwita umupfumu, nawe hari uko ubifata, hari n'uko ubitandukanya. Ndashaka ngo uduhurize ibyo bintu bitatu: kuba uri umuvuzi gakondo, kuba uri umunyamasengesho ku rwego ugira icyumba cy'amasengesho mu nzu yawe, no kuba uri umupfumu. Ibyo bintu bihura gute? Reka ngusobanurire kuri icyo uherukirijeho, kuba ndi umunyamasengesho. Mbere ya byose, nemera yuko Imana iri hejuru y'ibintu byose, kandi nkemera ko Imana ishobora byose. Twe burya ntabwo dushobora byose, dushobora bike. Ariko nanone nkemera ko Imana yaduhaye ubwenge kandi ishyira ibikwiriye ku isi kugira ngo bibeho. Bivuga ngo njyewe nizera ko ni nayo mpamvu icyo njya gukora cyose mbanza kujya mu masengesho, kuko buriya Imana ni umukozi w'umuhanga. Hari igihe tureka n'ibibi bikatuzaho, atari uko itwanze, ahubwo ibona turi bubyihanganire. Rero ibyo njya gukora byose, nk'uko bivuze, nemera ko Imana ari ishobora byose nk'uko mbivuze. Ariko njyewe ikintu bita abapfumu ntabwo mbemera pe. Sindi nawe, n'abanyita we baba banyibeshyaho. Njye ndi umukristo, nizera ko ndimo umugenzi ujya mu ijuru. Rero ntabwo ndi umupfumu, kuko njye nkoresha ibintu bine kandi Imana yashyizeho. Icya mbere, Imana yashyizeho ibimera. Njye nkoresha ibimera, ari byo byatsi. Nkaba nshobora gukoresha imizi yabyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha umutima wacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha amababi yacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha ibishishwa byacyo, cyangwa nkaba nshobora gukoresha imbuto z'ibimera. Icyo ni icya mbere, nkoresha ibimera. Ikindi cya kabiri nkoresha ni inyamaswa. Imana yaduhaye inyamaswa kugira ngo zidutunge, ishyiraho n'ibice bifite agaciro cyangwa umumaro kurusha ibindi. Rero hari igihe biba ngombwa ko mu buvuzi bwanjye nkoresha inyamaswa. Icya gatatu nkoresha ni ubutaka. Icya kane nkoresha ni amazi. Buriya ntabwo ushobora kugira ikibazo ngo warwaye ikibyimba. Ikibyimba ubona ko abantu benshi kugira ngo bakivure ni uko bagisatura. No, ntabwo ushobora kuza ngo ikibyimba nkikumenere, ahubwo mfite imiti ishobora kuguha ituruka mu bimera cyangwa se ituruka muri ibyo ngibyo nkubwiye, cya kibyimba kigakira. Ntabwo rero njya abapfumu mbemera, nta nubwo nemeranya nabo. Njye nkoresha ibyo ngibyo nkubwiye kandi nkabikoresha ku buryo nabiteguye, mu buryo bwa gikristo. Ntabwo ndi umupfumu rero, njye ndi umwizeramana. Ariko ugeze kuvuga, uravuga ngo umuntu aho yaba ari hose ku isi, iyo ampaye ifoto ye n'amazina ye ndamuvura kandi ikibazo kigakemuka. Ese ibyo bintu ntabwo ari ubupfumu? Mbo ku buryo bubiri: ndamusuzuma. Tandukanya gusuzuma no kuvura, kuko buriya njyewe hari n'igihe rimwe na rimwe njya nshwana n'abantu baje ahangaha cyangwa se n'abasanze n'iwabo, ugasanga umuntu ngiye kumuvura, mbere ya byose nkabanza nkamusuzuma, namara kumusuzuma ngasanga umurozi umuroga baraturanye. Mu by'ukuri nimuha umuti w'uburozi nkagenda, wa murozi arahita yongera gusubizamo ubundi njye igihe nagiye, nongere mfate igihe cyo kongera kugaruka. Mu by'ukuri nzahora mu nzira na wa murozi ahore mu nzira. Ariko iyo nagusuzumye nkabona wa murozi ukuroga, njyewe icya mbere nkora mbanza kuneutraliza. Reka mvuge wenda nubwo turi kuvuga Ikinyarwanda, reka nkoreshe icyo Gifaransa, neutraliza bwa burozi bumurimo aho buturuka. Kugira ngo niba bamuha ubundi bujyanye na bwa bundi, bwe kugira icyo bumutwara. Icya kabiri, iyo maze kuneutraliza ingufu z'uburozi afite, nkoresha ibishoboka byose kugira ngo bwa bundi afite mbumukuremo. Ubwo kurogora bije ku nshuro ya kangahe? Ya kabiri. Nkabona kubumukuramo. Icya gatatu, iyo nakuvanyemo uburozi bukurimo, bitewe n'uko mba nakoze icyo bita kugutsirika nkoresheje imiti, nta wundi muntu ushobora kuza kukuroga. Ku kibazo warumbajije cyo kuvuga ngo ese ngo mvura abantu bari hanze gute, icyo nkora bari hanze si ukubavura, ahubwo ni ukubasuzuma. Ndabanza aho bari hanze nkavuga: niba uyu muntu yaravuye mu Rwanda azi ko agiye gushaka imibereho myiza muri Amerika, yashyikayo ntibitungane, ni iyihe mpamvu? Ashobora kuba ari ibintu bituruka, buriya hari ikintu abantu bajya bibeshyaho cyane cyane binjire muri religion, ugasanga umuntu akubwira ati: "Njye papa ni pasiteri, njyewe na sogokuru yewe yari umukozi w'Imana." Ariko mu by'ukuri uzi ibisekuru byawe bine, ariko icya gatanu n'icya gatandatu babikubajije, Ntabwo bizi. ntabwo ubizi. Kuba utabizi, ntabwo uzi n'ibyo bakoraga. Kandi igisekuru cyawe cya karindwi n'icya munani bishobora kugukurikirana, bikakugiraho n'ingaruka. Ukaba se wakoresha iyo ubwo buhanga, ukaba wabona n'ibisekuru by'umuntu, birashoboka? No kugeza ku gisekuru cya 20. Byose urabibona? Njyewe ndabibona, nkakubwira ati Ushobora kuba wareba ahahiseho umuntu, ukaba wamubwira wenda ibyamubayeho cyangwa se ibiri imbere. Yes, nkakubwira ati nubwo uri apôtre, uri apôtre, uri umukozi w'Imana, ariko ntabwo wowe wigeze uremwa. We warabyawe, kandi igisekuru cyawe cya 10 ntabwo ukizi. Imyuka ikurimo, imyuka uri gukoresha cyangwa se we uri kugukoresha, iraturuka mu gisekuru cyawe cya gatandatu. Kandi icyo cya gatandatu we ntunakizi. Ariko menya ko ntabwo wahanutse nk'ibuye ngo wikubite hasi. Menya ko na so wakubyaye ntiyahanutse nk'ibuye ngo yikubite hasi, ahubwo afite inkomoko. Za nkomoko rero nizo zidukurikirana, aricyo cya kindi nakubwiye. Uyu mwana twamwimye ijambo, ariko ihangane mbigusobanurire, ngusobanurire ibyo Nta umbajije. kibazo. Aricyo nawe nabyumvireho kandi twarabiganiriye, ariyo mpamvu nkubwira ngo ibyabaye bya kera, nubwo ugendera mu kigare ngo uri pasiteri, nubwo ugendera mu kigare ngo uri apôtre, uri reverend, uri padiri, uri shehe, uri musenyeri, ibyo uzi bya kera, hari ibyo uzi bikagera aho bigarukira, ariko hari ibyo utazi. Kuba utabizi ntibivuga yuko bitabayeho. Ukoze isesengura, burya abantu b'abapadiri ni abahanga. Ndabemera cyane. Impamvu mbemera, iyo mugiye gushyingiranwa muri umugore muri umusore n'umukobwa, babanza kubabaza ibisekuru. Burya utazi ibisekuru byawe nka bitatu ntibishoboka. Ubwo niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ikintu cya mbere nkora njyewe ni ugusuzuma. Nyuma yo gusuzuma nkakubwira ati ndakuvura, kuko njye ndakuvura nkaguha n'imiti ijyanye n'ibyo navanye muri consultation. Bivuga ngo nta gusuzumye nta n'icyo nagufasha. Umva impamvu ntagira icyo ngufasha rero: buriya hari indwara nyinshi zishobora guhuza ibimenyetso. Wenda urugero rutari kure, ushobora kuba utuye mu gace kazwi neza ko kagira malariya, gafite imibu itera malariya, ariko hari izindi ndwara zitanga ibimenyetso nk'ibya malariya, cyane cyane nk'indwara bita hypotension. Hypotension ni igenda nabi ry'amaraso mu mubiri, imitsi itari gutembera amaraso neza mu mubiri kubera ibinure cyangwa se kubera ikindi, nayo igatanga ibimenyetso nk'ibya malariya. Ubundi ukaba ushobora kurya ibintu birimo imyanda, cyane cyane nkatwe abagabo dukunze kujya kurya mu maresitora n'iki, ukaba warwara amibe. Amibe nayo ikaza, yaza ikakurya mu nda, ukaba ushobora kureba, wajya kwa muganga atagusuzuma akaba ashobora kukuvura ikibazo udafite. Mu by'ukuri ukaba urwaye inzoka. Warwara inzoka, wajya kwa muganga ukamubwira uti: "Njyewe rwose ndumva mu nda hari kundya, kandi ndumva n'umutwe uri kundya, kandi ndi guhinda n'umuriro." Muganga agahita avuga ati: "Uyu muntu ibimenyetso ari kugaragaza ni ibya malariya," kandi ari amibe urwaye. Direct agahita agushakira Coartem akaziguhereza. Mu by'ukuri za Coartem zagukiza amibe? Niyo mpamvu rero njyewe ntabwo ushobora kukuvura ngo nguhe imiti ntagupime. Ariko nagukoreye consultation, menya imiti nguhereza nkayiguhereza, kandi nkaba nizeye ko. nkuvuye. Ari nayo mpamvu abantu benshi bavuga ngo abaganga ba Kinyarwanda cyangwa se abaganga gakondo ntabwo bavura, ni uko bagenda bakababwira ikibazo bafite, bo bagakekeranya, bakavuga ati: "Uyu muntu bitewe n'uko ari aha, ashobora kuba afite iki kibazo, ngero ntashobora ibiwanjye." Iyo wanze ko ngukorera consultation, ndakubwira ngo nshobora gukekeranya nkaguha imiti idahwanye n'ikibazo cyawe, nkakubwira ati: "Niba udashaka ko ngusuzuma, igendere, ejo utazagenda usebya ko nakuvuye ukanga gukira." Yego, wenda n'umushyitsi wacu turaza kumuha umwanya na wenda akubwira ikiri ku mutima we. Byanze ko nzabonye ibyinshi byanamutunguye cyane, ariko nawe byanze kunda icyo yifuza kukubwira mu mutima we. Byinshi nabyumvishe, gusa mu by'ukuri njyewe icyanzanye aha ngaha kwari ukumushimira ibyo yankoreye. Mu by'ukuri byagenze neza cyane, byagenze neza bihagije, ari nacyo cyari cyanzanye aha ngaha. Iriya modoka mwabonye nazanye hariya hanze, ko ntacyo yayo nari nayisize aha ngaha ku meza, ajya kuntembereza hariya. Ewana, iyi kontake ni iyawe, iriya modoka nazanye hariya ni iyawe, warakoze cyane. Sinabona uburyo ngushimiramo, ariko ndakeka Ubwo se njye ngushimire? Muze birahagije. Njye ngushimire? Ibirenzeho Imana izabiguhera. Kontake ukaba urayimuhaye. Rwose pe. Njye ngushimire? Ubu mu gusubirayo turatega akamoto. Oya, ahubwo ndagutwara nkugeza nanjye. Imodoka ndayizi, wabonye ko na hariya zihaparitse. Ndagutwara rwose, ahubwo nkugeze aho ujya. Ntabwo wahabwa impano nk'iyi ngiyi Impano ngo y'imodoka. ubure kugura akantu. Ndagira ngo umunyamakuru ngushimire nawe. Ibi ntabwo ari ubwa mbere bibaye. N'ubushize wigeze kunzanira undi muntu. Reka mbikubwire, n'ubushize yigeze kunzanira undi muntu ampa imodoka. Ni ukuvuga ngo yampaye impano idasaza. Nawe rero iyo umpaye mu by'ukuri ni impano idasaza pe. Ibi ngibi ni bitoya ku byo umuntu aba ateganya Ni gukorera impano undi. idasaza. Ni gitoya ku byo umuntu ateganya, gusa warakoze cyane. Nanjye mbuze uko ngushimira. Gushimira sinabona nyine amagambo nabivugamo. Byonyine Ikibazo- ufata Aka umwanya konyine ufata umwanya karahagije. agafata indege akava muri Amerika ari we waje gushaka, nahise numva ko harimo ikintu gikomeye cyane. Byanze bikunze mu mutima we harimo ishimwe agushimira cyane. Ariko se niba yari yateguye ibintu, niba yari yabikubwiye wowe Ntabyo nari nzi. nk'umunyamakuru Ahubwo icyo numvise tukiri hanze nuko ahise avuga ati: Uyu muntu yaramfashije, nimba baha ahantu ngomba kumwubakira." Ariko yinjiyemo imbere avuga ati: "Ahubwo mbere ugomba kunyubakira." Yinjiyemo aravuga ati: "Iyi ntabwo ari inzu, ahubwo uyu ni umujyi, ni karitsiye, kuko nta nzu ingana gutya, ntabwo bishoboka." Biramutungura rero, ubwo wasanga ariyo mpamvu wenda ahinduye igitekerezo cyo kuba yakoresha imodoka aho kubakira, kuko yasanzwe Nanjye akeneye nkigera hariya, hareba ahantu se Mana yanjye, no kwinjiramo byabanje kuntera ubwoba. Aribwo nafashe umwanzuro, ndavuga ngo umuntu azamwubakira ahantu heza. Ariko nyine ninjiyemo mbonye ukuntu hameze, nsanga ntabwo akwiye inzu. Icyo nasanze akwiye ko ubwo mfashe umwanzuro wo kumuhereza kontake y'imodoka nazanye. Rwose sinzi. Naho inzu yo Iwacu mu iyi Kirokore, irahagije. iwacu mu Kirokore hari akaririmbo njya nkunda kuririmba. Wenda reka ndirimbeho akantu gatoya. Karavuga ngo: "Wakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga, sinzi uko nabivuga, sinzi uko nabivuga. Wakoze ibikomeye, sinzi uko nabivuga, wakoze ibikomeye." Amen. Ni Imana yakoze ibikomeye. Nanjye rero kuba impaye imodoka, uko biri kose ni wowe uyimpaye, ariko hari Imana igukoresheje cyangwa se yagukoresheje. Yakoze ibikomeye rero, kandi iracyabikora. Iyo Mana imwe yagukoresheje ujya kumfasha ikibazo cyanjye kigakemuka, ni nawe yangaruye aha ngaha ngo nanjye nze kugushima. Imana ahabwa icyubahiro. Yego, ntabwo ndi butinda hano, wenda ndumva mufite byinshi byo kuganira. Njyewe umumaro wanjye wari ukuhamugeza, abahuza mukaganira. Wenda ngenda asoza gahunda zanjye, musigare muganira. Ariko wenda reka mpere kuri muganga. Ikintu ni ikintu wumva wabwira Abanyarwanda muri rusange, cyangwa se abantu bumva ururimi rwacu bazabona iyi nkuru yacu. Hari bamwe bagipinga ubuvuzi gakondo, hari ababwemera, hari abashidikanya, ngo hari n'abagiye bahura. n'ababyiyitirira bagahura n'abambuzi bakabahemukira. Abo bantu bose ari iki kintu wumva wababwira n'ubundi wenda babashe kubona wenda ibyo wagiye ukora bitandukanye? Icyo nababwira cya mbere ni uko unkeneye arambona kandi ku buryo bworoshye. Ushaka cyane ampamagara kuri nimero yanjye. Ushobora kumpamagara tukaganira ku buryo buhagije, ziri kuri WhatsApp rwose. Yego, hanyuma wenda nsoza njyewe wumva icyo musigaye muganira, umushyitsi wacu we n'icyumba kiri ku mutima we, cyangwa se akurikije ibyo wamufashije, ibyo wamukoreye, ni ubuhe buhamya wumva ageza ku bantu, cyangwa se message yaha abantu bitewe n'uko yabashije kubona muganga Rwibasira? Message nahereza Abanyarwanda bari buze gukurikira ikiganiro, bitewe n'aho bari, aba bari mu mahanga, abari hano mu Rwanda, icya mbere ndishimye. Okay, sinishimye nonaha, narishimye ubwo muganga yamfashaga ikibazo cyanjye kigakemuka, narishimye cyane, byanteye courage yo kuza kumushimira. Hama ubutumwa nagenera Abanyarwanda bari buze gukurikira iki kiganiro cyangwa n'abazakireba bose ni uko bagana muganga akabafasha, kuko nanjye nabikoze ntabyizeye neza, nabyizeye maze kubona bimaze gutungana. So Abanyarwanda rero bakurikiye iki kiganiro cyangwa n'abari mu mahanga, aho waba uri hose, ndabashishikariza gukurikirana muganga. Ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite, ugendeye ku byo yavuze, yagufasha. Icyo nabashishikariza ni ukumukurikirana. Ibindi ni ukumushimira, warakoze cyane. Ibindi Imana izajya ihora iguha umugisha. Ni ukuri nanjye buri buryo nishimye nako kariya kari mu sinzi uko nabivuga, ndishimye kuko ni bake bashimirwa ibyo bakoze. Yego, hanyuma rero ngewe reka nsoze gahunda zanjye, mbareke musigaye muganira, ariko Sawa, duha umwanya ukwiye kuri kamera. Yego, ariko mu gusoza kwawe ndumva njye nasoza dutashyira modoka. Ntabwo rwose nasiga tutayitashye, ndumva mwanyemerera tukagenda, wenda niyo mwatwicazamo nyine tukereka byibuze abantu ko tuyitashye, ukayiguha bimuvuye ku mutima. Nicyo cyifuzo cyanjye, ubundi nkabasiga muganira, ariko ndifuza ko twayigeraho tukayitaha pe. Oya, tuzayireba nanjye naje kumushimira, kuko nanjye uko byagenda kose nzamushimira, tuzayishyira kuri kamera uko ndayishimira. Muganyemerera tuyigereho tuyitahe, nimba n'amazi tuyameneko rwose. Reka twanayireba, ariko nta kibazo, n'ubundi anayikwereke tugiye. Wasanga ufite n'utundi tuntu wenda tutari utwo mu Rwanda, buriya abantu baba hanze ntawamenya. Hanyuma yo N'ibyangombwa byayo nabyo bimushyikiriza, kuko nabyo biba biri. Ikiganiro aha ngaha rero, reka twerekeze ku modoka. Sam, urakoze, Ubundi reka tuhagere. musigaye muganira.